muri kritere zitangira amakanisa mugomba kuba mufite sente iri ku rwego rwo hejuru. Sente ntabwo yigisha. Sente ni umuzika kimwe n'indi miziki yose. Iyo uciye ku kabari bacuranze ntunegeze umutwe. Ni ukuvuga ngo ugomba gukora ba bantu ukagira ibyiciro, abaririmbyi, abadamu, abagabo, abadiakoni, shaka abantu bashoboye. Inshuti zacu turabiyegereje kuri Michael za Gusenga Online TV. Turi ni mu mujyi wa Nairobi ahitwa Mwiki. Kuko musanzwe mubizi tubahaye mwaramutse, kubabyutse mwaramutse, kubagiye kuryama nabo mwiriwe, kuko twabibasezeranyije televiziyo yacu ya Gusenga Online TV. Twababwiye ko tuzabazanira ibintu byiza igihe cyose mubishaka, tuzabazanira ibintu byiza. Rero tukaba n'ubundi twabazaniye ibintu byiza. Twakubitiye mu mujyi wa Nairobi niho turi, twaje kubazanira rero ibyo dusanzwe tubazanira byiza. Rero tukaba dufite umutumirwa wacu, kuko dusanzwe tubibakorera, titwahwemye kubazanira abatumirwa beza badusobanurira ibintu n'ibindi, kubera ko abantu bashaka kumenya, bakeneye ubumenyi ku bintu byinshi bitandukanye. Rero tukaba turi kumwe n'umutumirwa wacu. Umutumirwa wacu turi kumwe hano, nta mpamvu yo kumuvuga, ahubwo jewe muri kumwe nitwa Muyoboke Excellent Rwigema. Nkaba ndi kumwe n'umutumirwa, nagira ngo umutumirwa wacu atwibwire, mubashe kudukurikirana muzi abo muhamukurikirana bari. Ikaze umutumirwa wacu. Sawa, murakoze cyane. Nitwa Rutebuka Nsenga Zebede, ndi umukristo, ntuye Kasarani muri Maji Mazuri, sengera Mwiki muri Deliverance Church, kaba n'umudiakoni. Murakoze cyane. Urakoze cyane kutwibwira, ugize neza. Abadukurikiranye uwo tugiye kuganira aratwibwiye, atubwiye ko ari umudiakoni mu rusengero rwa Deliverance Mwiki. Rero tukaba tugiye kuganira nawe, dushaka ko udusobanurira ku cyitwa umuhamagaro. Mu mvugo yacu abantu bumva n'umuhamagaro, mu mvugo y'ikizungu ni calling, abaswahili bavuga ko ari mwito. Rero tukaba dushaka ko udusobanurira umuhamagaro niki. Mutumirwa wacu udusobanurire, abantu benshi bifuza kumenya umuhamagaro niki. Hari abantu bumva ngo umuhamagaro, ariko kandi imihamagaro ni nyinshi, ariko twumuhamagaro dushaka umuhamagaro wo mu bumana, kubera ko abantu barahamagawe, abantu bahamagara mu bintu bitandukanye. Ariko twebwe hano ayo masaha turi hano dushaka kudusobanurira umuhamagaro wo mu bumana. Umuhamagaro wo mu bumana niki? Yego, murakoze cyane. Mu by'ukuri umuhamagaro ni mugari cyane, ariko wenda turagerageza kuvuga mu buryo butari burebure ariko bushobora kumvikana. Ariko umuhamagaro tuvugaho uyu mugoroba cyangwa se uyu munsi turavuga ku muhamagaro wo gukorera Imana. Ibi turabisanga mu gitabo cy'Itangiriro ibice 12 n'umurongo wa mbere. Cyane cyane ndaganisha ku bantu b'iwacu cyangwa se abantu bumva runo rurimi. Imana ihamagara Aburahamu, yaramubwiye ngo va mu gihugu cyawe, uve mu bwoko bwawe, uve muri bene wanyu, uje mu gihugu uzakwereka. Aburahamu aragenda. Ajya kugenda yajyanye na Loti. Ako kantu niko nyamona agashaka gusa n'ibyo tujya dukora muri kino gihe. Bageze iyo bakageraga, Aburahamu na Loti nta kibazo bari bafitanye kuko yari umuvandimwe we. Ariko bagezeyo, kubera imyumvire y'abakozi babo, baza kutumvikana, bapfa amariba cyangwa se ibyambo mu rurimi rw'iwacu, kuko abashumba kenshi iyo bahuriye mu cyambo bakundaga kugenda bakosana. Ni nacyo kibazo Aburahamu abakozi babo, abakozi be n'abakozi ba Loti bagize, baza kutumvikana, baratandukana inshuro ya mbere, iya kabiri kugeza ku ya gatatu. Ariko kubera yuko Aburahamu yari afite umuhamagaro w'Imana, ahamagara Loti aramubwira ati ku mpamvu z'uko ntacyo dupfa nawe, reka dutandukane neza, titwateranywa n'abakozi. Baricara barumvikana, baratandukana. Ibyo simbitindaho kuko abenshi icyo gice barakizi, baragisoma. Kuri 7 niho baje gutandukana, 12 n'umurongo wa 7. Bajya gutandukana, Aburahamu yaramubwiye ngo nuje iburyo ndaje ibumoso, nuje ibumoso ndaje iburyo. Baratandukana birakunda.
kubera ko nta yandi bari bafite baratandukanye kandi batandukanye. Muribuka Sodoma haza kurimburwa, Loti niyo yari yaragiye. Hajya kurimburwa kubera yuko batandukanye neza. Nanone Aburahamu yagize wa mutwaro uko batandukanye na mugenzi we neza, aza kumuburira cyangwa se aza kumusabira, agerageza kuvugana na marayika baza kuharimbura. Aravuga ati mugezeyo mugasanga hari abantu uyu mubare byagenda gute? Musanze yaba kugeza bumvikanye, marayika ajya kurimbura Sodoma na Gomora, Loti, Aburahamu niwe warengeye Loti kubera yuko batari baratandukanye nabi. Ariko uyu munsi aho mbonera ikibazo cyacu cy'ibyo twita ko turi mu mihamagaro, abantu batandukana mu rusengero, tagaruka ngo habe no kugaruka kubasuhuza nabo muhura mu muhanda tiyakuramutse kubera ko batandukanye. Ukibaze se Aburahamu ko yarengeye Loti akamukura mu kibazo kandi bari bakosanye, kuko ngo mbere yuko batandukana hari ibyo bavuganye bishoboka ko batari bumvikanye barabirangiza. Ariko twebwe uyu munsi abantu bari mu gutandukana mu makanisa babyita ko ari umuhamagaro, ariko sero nuko nje mbibona nkaho ari rebellion baba bakoze. Kuko nimutandukana muvuga mu muri mu muhamagaro, muri murangiza gutandukana mugirana ubugome n'inzigo, ku buryo togaruka muri ryatorero kuri bwirizamo, ku buryo utahura na wa muntu mwasenganye ngo we wavuga uyu muntu twarabanye, reka tuvugane, reka musuhuze, cyangwa se bafite inyubako reka tubafashe. Iyo tureba abandi bantu bakora business hano hanze, nk'abantu bakora amaduka, utubare, cyane cyane tuvuge abakora ama restaurant n'utubare, hano hari hotel iri hano hakaba iyindi, ni ukuvuga ngo uyu wahani yabuze fanta coca aza kuyifata muri kano kabari kandi n'umutima mwiza bakayimuha, hanyuma bishora amafaranga akayatwarira bare bagenzi. Ariko twebwe mu matorero ntiwojya gusenga muri iriya torero mwaraye mutandukanye ngo ugaruke hano babona ko wabaye maneko, ntibana kwiyegereza. Na hariya usanzwe iyo ugarutse ntago bagushira amakenga, baravuga ati uyu muntu atangiye kujarajara, ejo yasenganye na bariya kandi twaravuyeyo. Bariya nabiye iyo hasengeye baravuga ati twagize amahirwe yagarutse, bagatangira kuvuga ibindi bintu ubona bidahuye. Ukibaza isi uyu ni umuhamagaro cyangwa ni ibindi bintu wenda abantu biremeye bita umuhamagaro ariko atari umuhamagaro. Rero nkumva mu myumvire yacu no mu mikorere yacu hari icyo tutarabasha gutahura, kuko niba tubyita umuhamagaro twagombye kugira, ngewe uko mbitekereza byakagombye kumera umuhamagaro tugereranye wenda n'umudamu twite. Kuko niba ufite umuhamagaro hari aho bihera, hari aho bikomereza, hari n'aho bigera. Umudamu iyo atwite hari ibyo avaho, hari n'ibyo ahindukaho. Ni ukuvuga ngo ntiwicara muri ya disposition wari usanzwemo, nturya bya bindi wari usanzwe urya, tugendana na za nshuti zawe kuko ibyo bakunda wese ibyo kunze. Bigera ahantu no kuryama nturyama uko wari usanzwe uryama, urahinduka. Ni ukuvuga n'umuhamagaro ni umutwaro, wicara ukavuga muri nje ndumva ikintu kibira, ndumva ikintu cyaka mu nkuri. Bigera ahantu wa mutwaro ukurimo uzamuka ukagenda ukuzamukamo ukazagera ahantu. Niyo mpamvu usanga amatorero y'iki gihe, itorero kuko turibara niba ari umutwaro iyo waruhutse cyangwa se umudamu yaruhutse yabyaye umwana kuko yamutwise amezi 9, natwe rya torero wagombye kuri twita amezi cyangwa se bingana na cya gihe cy'umudamu atwite. Yanda yakugoye yagutwaye igihe uyiha agaciro, na wa mwana yavutse uramwubaha kandi ukamukunda kuko wamurariye ku ijoro. Itorero naryo iyo uritwite ufata igihe kubera wahinduye uburyo bwo kwicara, ugahindura ubwo kuryama. Nturyama uko wari usanzwe uryama, ntiwicare uko wari usanzwe wicara, urya uko wari usanzwe urya, icyo gihe urahinduka. Na wa mwana iyo umubyaye rero ukamwubaha. N'itorero rero ryagutwaye izo mbaraga, ukarara ku ijoro abandi baryama, urara usenga, ugapfukama abandi bicaye, izo mbaraga urazumva. Ukara abandi bakaryama bagasinzira, wowe ukarara hasi kukarama, ubutwite. Mu gihe abandi barimo barya ibyo bishakiye, wowe ntabwo ubirya kubera yuko utwite, hari ikikurimo. Igihe iyo kigeze rero yandika avuka. Ni nayo mpamvu usanga amatorero uyu munsi twayagize nka butike, murakosana mu gitondo mukarisenya mugatangira irindi, mugakosana saa 6 saa 11 mukaba mwakoze irindi.
n'amazina ntabagora kuyashakisha, n'ibyo batekereza ubona ni ibintu wenda niyo mpamvu n'abapagani badatinya kutwita ko twabikoze nk'ubucuruzi, kuko urakora ikintu mu gitondo ejo ukabwira abantu ko ufite umuhamagaro, mwari musanzwe mubana aho ngaho ntacyo wahindutseho, za nshuti ziracyari za zindi. Umudamu iyo atwite agerageza guhindura n'inshuti, agahindura n'ibiryo, agahindura n'aho yari asanzwe ibyo yakundaga cyane abivaho. Umuntu nawe iyo twite itorero cyangwa se ikanisa rikurimo uritwite, urahinduka. Ba bantu b'inshuti mwagendanaga bakakubura, iyo bakubuze urahinduka ukaba uwundi ukicaraho utari usanzwe wicara, ukagenda uko utari usanzwe ugenda. Ba bantu baravuga bati koko wa muntu yarahindutse, ntakiri wa wundi tuzi. Kuko uyu munsi twe turakureba tukakubona nk'umuntu tuzi kubera yuko tukuzi mu bundi buzima. Iyo umuntu ahindutse rero n'abandi barakubona bakavuga ati koko wa muntu yarahindutse, ntakiri wa wundi. Ni nayo mpamvu usanga amakanisa atagikomera kubera yuko tutakiyaha uburemere bwayo. Urakoze kudusobanurira. Aha turi ni mu muhanda wa Kasarani. Kasarani tuhatuye turi abo mu bwoko bwacu benshi cyane, ariko kandi batari benshi mu buryo bateraniye mu matorero make barayarenga, kandi iyo baje kuyarenga niyenda baba ahari abantu benshi haba hari n'imbaraga nyinshi, baba baragazuye bakubaka amakanisa manini bashobora gukwirwamo bose. Hano tekereza muri Kasarani tibeshe tufite amakanisa arenga 15 yo mu bwoko bwacu, kandi ntiyatangiriye rimwe yose ko ari 15. Harayatangije rimwe cyabura abiri agatangirira nka rimwe, abandi bakaza baja muri ya makanisa. Abenshi bagiye bafungura amakanisa, bagiye bava muri yayandi, ariko kandi bavuze ko ari umuhamagaro. Noneho ni hehe, nirihe tandukaniro, niki cyadutandukanyiriza kumenya umuntu koko wahamagawe n'Imana, cyabura se ari umuntu ufunguye ikanisa kubw'inyungu ze bwite? Hari ahiriye bakubise ingoma tuje guterana, umushumba waho wafunguye ikanisa akatubwira ngo yahamagawe. Ni hehe nirihe tandukaniro, niki twomumenyeraho wahamagawe n'Imana n'ufunguye ikanisa kubw'inyungu ziwe bwite? Twebwe rero abakirisitu bi. Murakoze cyane. Mu by'ukuri biragoye kubitahura, ariko kandi biroroshye. Uri umuntu w'umukristo nyawe wobimenya, kandi uri umuntu nawe ukiri mutoya mu myizerere ntabwo wabitahura. Ubundi Bibiliya iravuga ngo tuzabamenyera ku mbuto zabo. Umuntu ntashobora kubyuka mu gitondo, umudamu ntiyo kugira ngo yabyaye utarigeze umubona atwite, kuko utwite aragaragara n'abantu bakabibona bakavuga ati koko uriya mudamu yari atwite. Ariko umudamu utarigeze atwita tiyo kuzanira uruhinja ngo wemere ko ari urugo. Aba bantu rero bagenda batangira imirimo mu gitondo, umuntu akabyuka, mwari musanzwe muri kumwe hano muri za gahunda zose, hari akantu byibura gatoya kagomba kugaragara ku muntu. Muri misiyo twahawe, Yesu yaravuze ngo nimugende muhindura abantu kuba bigishwa banjye. Bano bantu benshi ureba, niba Yesu yarabwiye abantu ngo azabahindura kuba barobyi b'abantu, ariko twe twahinduye misiyo yo kuroba. Ubundi kuroba tuzi kuroba, nk'abantu kenshi biwacu bazi ko kuroba ahantu twe twari tumenyereye, twese tuzi nk'abantu bavuye muri kariya gace k'iwacu, tuzi muri Tanganyika. Nta muntu wakubwira ko yagiye kuroba wenda ngo aje kukubwira ngo yagiye kuroba muri Rwiko, niba ari Kidinga yagiye kuroba, ariko ari ukuroba amafi. Uja kuroba mu ruzi cyangwa se muri Tanganyika ukajiriya kure. Ariko abantu dufite uyu munsi kikwereka yuko bataba bafite inyungu zo kubwiriza abapagani, nuko bajya kubwiriza mu rusengero. Mu rusengero habamwe abakirisitu, ikigaragaza yuko ibintu baba bakora ari ku nyungu wenda zindi. Ugiye kubara wenda suko tutabemera abapasiteri dufite, ariko nka 80 cyangwa 90% y'abapasiteri dufite uyu munsi ni bake ushobora gusanga afite uwo mutwaro wo kuja kubwiriza abapagani hanze, kandi aho ngaho niho tugenda tugirira esheke. Ni nayo mpamvu usanga tunagwije abapagani. Ayandi moko nk'abano bantu tubana, ngewe mbana n'abantu batari ubwoko bwacu,
iyo ureba umutwaro bagira wo kuja kubwiriza abapagani bashora amafaranga yabo bakajya kubwiriza abantu hano mu mihanda bakavuga ati abantu bumva bafite umutwaro wo kuja kubwiriza abapagani ni bande tubaho ubushobozi muje kubwiriza babaha imodoka babaha ibikoresho mugende ku muhanda mubwiriza bakore mu madepliya bagire gute kubera yuko bumva hari ikintu kibarimo abantu tubamenyera ku mbuto bera ubundi mirimo y'umuntu uri mu justifia uwo ari we Yesu yabwiye abigishwa be kuko bari bamenyereye kuroba arababwira ngo nzabahindura kuba abarobyi b'abantu iyo ababwira mu zindi domene wenda ntibari kumva ariko kubera ko aribyo bari bamenyereye nibyo yabahayemo urugero kuko twese abanyamurenge iyo bavuga ingero nyinshi bazitanga ku nka kuko ari aborozi n'ibindi byinshi n'abandi banyamoko batanga ku matungo yabo noneho reka njyewe ngaruke ibingibi bya forme cyangwa n'imikorere y'abapasitori mbigarure mvuge ngo umupasitori mugereranye n'umudozi kuko ngende umudozi umupasitori umugereranye n'umudozi mwiza kuko hari n'abadozi babi ufata umwenda bakuye igitambaro batoraguye muri caguwa cyari rido iyo bakikuzaniye ushobora kugikata ukagikoramo ishati kandi ikaba nziza ntibamenye ko yari rido ushobora kugikata ukagikoramo ikanzu kandi nziza ushobora kugikata ukagikoramo akandi kantu keza gafite isura nziza kimwe rero n'umupasitori bakuzanira umupagani bakuye mu kabari utuma bavuga butumwa uretse ko bavuga butumwa b'ubungubu nabo basigaye bikundira ku gatuti gusa ariko umuvuga butumwa aje kubwiriza abapagani hanze akabazana mu ikanisa pastor akamufata wa muntu utari ufite forme akamuha forme umugabo utari responsable w'urugo rwiwe bakamugorora bakamuha forme akaba responsable umugore utari ufite isura bakamugarura akagira isura akaba umugore muzima uba mu rugo umuntu utari udafite agaciro batakireba mu muryango akaba umugabo bakamutumiza mu nama z'umuryango akaba umuntu muzima ariko uyu munsi si ibyo dukora niba umuntu ajya kuroba akajya kuroba ku isahani umukristo wakijijwe wabatijwe ufite inshingano muri indi torero ngo batubwiye ngo tuzaba abarobyi b'abantu ugasimbukira mu ikanisa ririmo abakristo ukaja kuzana umucuranzi tayari ubona umukristo ukajya mu ikanisa ririmo abantu bamaze guhabwa inshingano b'abadiakoni ngo niba ugiye kuza aho tayari tuba tugenda twica ibyo twahamagariwe dusohoke tujye hanze tubwiriza abapagani tubazane mu itorero tubahe forume tubataye neza tubabumbabumbe tubaconge neza tubashiraho bafitinze icyo nicyo kibazo tugira muri iki gihe abantu ntibagikora ibyo bakagombye gukora nayo mpamvu muri iki gihe usanga amatorero ntagikora inshingano zayo umuntu arabyuka mu gitondo akavuga ko afite umuhamagaro wa muhamagaro afite akaza kurahura ku wundi muntu noneho wa muntu wundi iwe ntafite umuhamagaro ariko afite amafaranga wa muntu araza gukoresha umubwira uti natangiye itorero i Nairobi cyangwa se natangiye itorero muri Congo mu Rwanda mu Burundi agusabe kumubera sponsor nta muhamagaro afite ariko ufite ifaranga za faranga rero nizo zigiye gukoresha wa muhamagaro wawe hari n'abantu bagiye bagira umuhamagaro urapfa kubera yuko yatangiye ari muzima afata wa muntu ufite ifaranga muturuka hejuru ninza nkakuyobora mfite ifaranga tuzaba ugikoresheje umuhamagaro ya mafaranga niyo azakuyobora icyo gihe nzicara mfata amafaranga kubwire ngo ubwo watangiye ikanisa ndaguha comptable nindaguha comptable ndaguha undi mupasiteri ukungirije wa muntu uzaza kuba ari vice wawe azaba ari umukozi wanje uzajya kutelekomanda mu gitondo na nimugoroba bakubwire ngo kora ibi nibimara kugera iriya niho hagenda haviramo intandaro y'ibi bibazo usanga abapasiteri nta bapasiteri bajya bamarana imyaka 2 nta bamarana 3 abatinze n'ita bagakosana kubera sponsor yaguhaye maneko uzajya uneka ibintu byose bikiye narangiza uzajya avuga ati no uriya mupasiteri nta kinyubaha kandi warambwiye ngo tuzadukora agushakire kesi azireme kandi ziboneke nyamara kuremera kesi bazagukura mu mwana aho ni ibintu bigenda bifira kenshi usanga abantu barafata umuhamagaro bakawuvanga n'amarangamutima bagashyiramo n'indi myumvire y'abantu noneho yarangiza no gukora ibyo ngibyo hari n'abakora amakosa agafata ibyo byose agakoresha abantu
badafite maturité mu bukristo. Umuntu akijijwe mu gitondo saa sita bamugize pasiteri. Umuntu aravutse mu gitondo ikindi cy'amatorero. Amatorero dufite ubu ngubu, umuntu afata akazina yitoreye gusa mu mutwe wiwe kamworoheye kuvuga, cyangwa yumvikanyeho n'indi timu y'abantu be bangahe. Rya torero yakoze ni bishop hano muri Kenya. Wambwira umuntu wa bishop afite abakristo 300? Nta mupasiteri ukibaho uri umupasiteri usanzwe. Twagiye dukurira mu matorero abapastori kenshi, yatangiraga ari mwarimu, abandi agatangira ari umuhudumu, akamara imyaka n'imyaka akiga ikanisa, akarimenya ikanisa niki, umuhamagaro niki, umukozi niki. Ariko umuntu arabyuka mu gitondo yamara gukorogana n'abandi ngo yafunguye ikanisa akabarevera. Naza kukureba agasanga yaragusize uri revera, wenda ari we mwari muhanganye, ntazaba agisengewe ku burevera, azasengerwa kuri bishop kugira ngo gutambuke, utazongera kwicarana nawe mu cyicaro kimwe mukorana inama y'abarevera muzayihuriramo, kugira rero ngo gutambuke n'ibibazo bimwe ase n'ugusize hasi yiwe, azaja ku rwego rwa bishop. Tiyabaye mu diakoni, tiyabaye umuvuga butumwa, tiyabaye pasiteri, aririya mu kirere. Noneho abantu bakamugiriye inama bari ku rwego rwiwe, ni abapasitori, ni abarevera, yabaciyeho yabaye bishop. Hano wenda dufashe muri Kasarani, ngira ngo ababishop dufite b'abanyamurenge gusa kibarenze bane. Numara kubarenga rero ukajya hejuru yabo, kimuzicara mu cyicaro kimwe nabo, bazakora inama y'ababishop niyo uzabamo, ariko iyo barevera ntuzayibamo kuko utari umurevera. Iyo abapasitori ntuzayibamo kandi nabo ntibazaguhamagara. Noneho ufata umuntu tiyabaye pasiteri, ntiyabaye mwarimu, ntiyabaye aririya mu kirere hejuru, babantu bakabashije kuvugana nawe yarabata yagiye ku rundi rwego batariho. Ibyo rero nibyo bituma abantu ni kanisa riri muri Kenya ridafite ahandi hakuru, adafite ahandi agishina. No kuvuga ngo inama niwe ibyemezo byica nibikiza biri muri wa muntu, naho n'ibintu byacu bigenda bifite. Yego, nagira ngo mu byo wavuze kandi kantu ushaka kubaza. Abantu baguma bibaza, umuntu yahamagawe n'Imana kandi Imana ubwayo irihagije. Imana irihagije kuba yoba hafi nawe mu byo ukora byose, kugeza ikazokugeza kuri mission yatumye iguhamagara. Ikindi nashaka kumenya, birashoboka ko umuntu ashobora guhamagarwa n'Imana akaja Imana yamutumye. Tekereza ko Imana igutuma iguha ibyo uzakora, rimwe na rimwe yokubwira naho uje gukorera umurimo w'Imana. Birashoboka ko umuntu ashobora gufungura itorero afite umuhamagaro w'Imana, yarahamagawe n'Imana, bwacya rya kanisa mu gihembwe cy'amezi 3 cyabura umwaka, cyabura mu myaka 2 rigashira. Murakoze cyane. Birashoboka. Imana iduhamagara ishaka kudukoresha, ariko kubera yuko turi abantu rimwe na rimwe, hari igihe Imana iguhamagara wagera iriya ukadeviya umuhamagaro wahamagara. Yona ahamagarwa yageze aha deviya arahunga, ashatse guhunga Imana itegeka urufi kumumira imwambukira izindi ntebe, kandi niho yari ashatse gutuma. Ariko Yona yari yahunze. Nibyo Yona yagombaga gukora ntiyabikoze uko Imana yari yamubwiye kubikora. Yabikoze asa n'uvuga ngo kama mbaya reka mfe gukora gusa ndebe ko ibi bimvaho, ariko ntiyakoze uko Imana yari yamutegetse. Nukuvuga ngo ahantu yari gukora umunsi yahakoraga iminota cyangwa amasaha. Nukuvuga ngo natwe uyu munsi Imana iraduhamagara, ariko ikosa dukora rinini nuko tuticara ngo twumve neza. Hari abantu benshi dufite ingero nyinshi muri Bibiliya z'abantu bagiye bahamagarwa, ariko akabanza agatega amatwi neza kumva ese Imana yampamagaye gukora iki, ndajya he, ndakorera hehe. Ariko twebwe twumva yuko umuhamagaro wacu nuwo gukorera hano, noneho gukorera muri bene wacu. Bya bindi navuze by'umuntu, niba ubaye umurobyi w'abantu ntibigusaba kuja kuroba ku isahani, jya kubwiriza abapagani. Ikosa dukora bituma n'amakanisa dusenyukiraho nuko utangira ufite umuhamagaro. Igihe cyo kuja kuwushyira mu bikorwa, ntushire umuhamagaro mu bikorwa, ugashyiramo amarangamutima yawe.
wahamagawe gukora, ugiye kugenda usenya amatorero ukuruye hano ukuruye hano, ba bantu wagiye uzana, kuko hari ibintu byinshi ugenda ureba hano tubona hano hanze, abantu bajya kurekrita abandi mu matorero barabishura, bakabizeza ibitangaza, bakabizeza imirimo, bakabizeza n'indi mishinga, kubera yuko umuntu yashonje ukamubwira ko umugaburira yorya atanakarabye kubera ko abafite inzara. Ni ukuvuga ngo ba bantu wagiye kuzana, umuhamagaro wawe warawuvangira, wazanye abantu ariko Imana yaraguhamagaye wenda kujya kubwiriza abapagani, wowe ukazana abantu ugiye kwiba mu ikanisa ry'abandi. Numara kuzana ba bantu babakuye mu ikanisa wababeshye wenda tuvuge 50 cyangwa se 60% y'amatorero menshi asenyuka, aba yarashingiye fondasiyo yayo ku kinyoma, ariko ikanisa ryubakiye ku muhamagaro nyawo, nta muntu waza kurijeganye waze kuri vogera uko yishakiye. Ariko kubera ko tuba twakoze ibintu tutabitekerejeho umwanya munini, n'umuhamagaro Imana iraguhamagara ariko nawe ugakoresha n'ubwenge, ukicara ukavuga ko Imana impamagaye ndakora, ukicara ugasenga ukavuga uti Imana ahantu ntumye. Nabonye abantu babiri, wenda mvuge babiri wenda mubone nabonye Simon, uyu nguyu wa Bishop wa Relisi. Simon ni umupastori w'iwacu, ndamuzi, namumenye nkiri umwana mutoya. Simon yubahirije rino jambo bivuga ngo viwanyu mu bwoko bwanyu muri bene wanyu uje aho kwereka. Simon yarangije ishuri akiri muto, ariko aravuga ngo umuhamagaro mfite no kuja kubwiriza abapagani niko Imana yambwiye. Yarari muri kritere y'abantu bashobora kubona umwanya mwiza mu bapasteri bari icyo gihe, ni wari ufite ishuri rifatika kandi yize neza, ariko aravuga ngo ngiye kubwiriza abapagani. Inzira yaciyemo ni inzira ndende, ariko byibura bikeya nabashije kubona nuko yatubwiraga uburyo bagendaga baja kubwiriza, babwiriza abapagani, barya n'ibyo twe tutaryaga iwacu, mwaryaga ibyo bintu ati rwose cyane, kubera yuko iwe yamaranga mutima y'iwacu yo kumva yuko arangije ishuri agiye kuba revera ahantu, agiye kurwanira umwanya tayo yagize. Ndayo mpamvu Imana yagiye muzamura kugeza n'uno munsi tiyigeze agira ibibazo mu bapasteri baticafuje bariho muri kino gihe b'abanyamurenge nawe ari. Undi muntu nabonye wagize umuhamagaro ni umugabo w'umubembe twabanaga, wari mwarimu watwigishaga muri primaire, yari umupagani. Bukeye Imana iza kumutuma kuza kuvuga ibyo bagombaga gukora, twagiraga ibitari iwacu. Noneho aryamye yari umupagani, aza gukizwa, none yakijijwe turi mu bukwe. Mu gitondo turi mu bukwe tubona arahagurutse avuga ku ndimi, twese turatangara. Uyu nguyu naravuga kuri ruga biciye hehe. Ariko ahantu naje kubibona no munsi yaje kuza iwacu nijoro, aho yaratuye ni wacu ntago hari kure, hari ahantu hatari uruzi, ahantu ushobora kugenda nk'ahantu nano maji ushobora kugenda iminota ingana. Avi wiwe arimo kuvuga kuri ruga, arazagera iwacu arimo kuri, ageze mu rugo abwira muzehe data wacu niwe wari revera, aramubwira ngo Imana yambwiye ngo mvuga aya magambo, ariko natinye kuyavuga. Adusanze turi mu nzu arimo kurira, noneho twebwe kubera twari tukiri n'abatoya turaseka. Uyu mubembe igihe yakimuriza yagaza tubwira ngo iwe ngo ni mujenesi, none turasoka tujanze turaguseka. Mujenesi ko aravuga kuri ruga ngo Imana yamuvuze, iyo Mana yabuze ahivugira. Ariko kubera yuko yaciye bugufi aza kugisha inama, yaje gukomeza ubukristo bwe burafatika. Inyuma twaje gutandukana sinamenye amaherezo ye, ariko ikintu namushimye nuko yagishije inama. Ariko abantu dufite uyu munsi, umuntu arabyuka mu gitondo akabongeye gutangira ikanisa, muri rya kanisa atangiye ntagisha inama, yumva yuko yabaye revera byarangiye. Nubwo yoritangira igitangaza nuko uyu munsi ubona benshi batangira amakanisa, atangira ikanisa atari n'umwarimu atari n'umudiakoni, ari umuntu uraho w'umukristo usanzwe, ariko akavuga ngo aratangira ikanisa, kandi akaritangira n'abantu yagiye akura mu makanisa yandi, ya mafi yakuye ku masahani y'abandi bari bamaze gutegura akayaza. Yarangiza bya byizere yabahaye, ntabwo uba ufite ibintu bingana iki ku buryo urekrita abakristo 200 bose ukahaza ibyifuzo byabo. Niba umpamagaye ukambwira ngo nzaba umucuranzi nzabihemberwa, nutampemba nzasubirayo. Niba umpamagaye ukambwira ngo nzaba umuririmbyi ngo kandi abaririmbyi bose bazahemba, ugomba kumpemba kuko nicyo wanzaniye, kuko hariye narindi wenda niho natangiriye korali.
simpembwa ariko ndaririmba kandi kumva bimeze neza. Ariko uyu munsi ikosa rinini abantu bagenda bakora, dufata abantu tukabakura mu myanya barimo tukabashira mu byo twebwe dushaka, kandi ibyo byo nibyo bisenya abantu. Niba ukuye umuntu aho yarari ukamushiraho wowe ushaka, ugomba kumuhendahenda rero kugira ngo hamugurishe. Nutamuhendera hahanda azahaba. Niyo mpamvu usanga abantu atangira umurimo, byamara kugera iriya. Nje nabonye ikanisa rishira Burundi, umuntu yatangije ikanisa afite $10,000 by'idolari, afata abacuranzi, afata abaririmbyi. Mu bana bajaga kuririmba hari umwana mushiki wanjye waririmbagayo. Abacuranzi bacurangaga, byageze ku munota wa nyuma umwana wacurangaga atahana sente mu rugo, kubera yuko ufasha abantu ugenda urekrita. Rekritema yose iyo umaze kurekrita abantu bashirana ukabakorera kose. Amatorero menshi dufite hano nta semina tugira, ni ukuvuga ngo semina zacu ni igisirimba, kandi igisirimba ntikigisha. Si uko ntacemera, ndacemera mu mwanya wacu, ariko nta kanisa ryo tungwa n'igisirimba ngo aba bafite sente ngo niyigezweho. Ni ukuvuga ngo muri kritere zitangira amakanisa mugomba kuba mufite sente iri ku rwego rwo hejuru. Sente ntabwo yigisha. Sente ni umuzika kimwe n'indi miziki yose. Iyo uciye ku kabari bacuranze ntunegeze umutwe. Ni ukuvuga ngo ugomba gukora ba bantu ukagira ibyiciro, abaririmbyi, abadamu, abagabo, abadiakoni. Shaka abantu bashoboye baguhugurire ba bantu, bigisha umudiyakoni niki, umwarimu niki, umugore mu ikanisa akora iki, umugore mu rugo niki yakora. Kuko nitutigisha mu miryango yacu ngo abantu babashe gufata imiryango ifate neza, usanga umuryango wubatse. Ntabwo kubaka ikanisa udafite umuryango, kuko tujya kwigisha abantu tukabigisha kugisirimba, tukabigisha n'ibindi bintu biri iyo mu birere, titubigisha ibintu bishobora kububaka. Niba usanze umugore n'umugabo bubakitse mu rugo neza, no mu ikanisa bazaba bafitinzemo neza. Niba usanga umusore ahagaze neza, ukabigisha no gukora hanze, agakora akagira akazi akibeshaho. Usanga abasore benshi babaye abasonga rero bagenda bari ahangaha mu mihanda badafite akazi. Ideje ikanisa riba ritangiye kunyeganyega. Umusore utagira akazi ntiyuririmba korari neza, umusore utagira akazi ntiyurara mu gitaramo. Ariko iyo akoze akazi kawe neza, ugakora imirimo neza, urasenga, kuko uzi gufite amafaranga. Ariko urara mu gitaramo, wabyuka mu gitondo inzara yakurya, wagera mu rugo timumu umugati, ukabona bitagenda neza, ukabuti wapi bisi zabihora. Rero dufata abantu bahabwa inshingano, ariko banahugura, amenye ngo icyo nkora niki. Norara mu masengesho, mu gitondo nkaja mu kazi, noja mu kazi navayo nkaja gusenga. Tureke gucungira gusa ngo abantu babyinnye igisirimba, ngo bafite umucuranzi ukomeye, ngo bafite konseri ikomeye. Oya, tumenye ngo aba bantu ko turabakura hano, ko turabakura hehe, ko turabajyana hehe. Tumenye ngo abantu wabakuye mu byaha, wabakuye mu nzoga, wabakuye mu buraya, wabakuye mu businzi, ubakure hano muri ibi ngibi. Umenye ko hari ikindi wabahaye cyiza kuruta cya kindi bavuyemo. Nutabereka ibyiza biruta biriya bari, ejo bazagusiga basubire. Urakoze ku busobanuro dusobanuriye. Arico ukomojeho, uravuze ngo umuntu aravuga ko yagize umuhamagaro akagenda ashaka abantu bazoje gufatikanya, akagera ngo naho ashobora kuba yotanga amafaranga yiwe. Ndabizi ko amafaranga ni ikintu kigoye kandi kitorohera buri umwe wese kurekura. Icyo ni ikintu kizwi, ikintu kihishe mu kuba pasiteri gituma umuntu ashobora kuba yofata amafaranga ye akagura abantu, akagura abacuranzi, akagura abaririmbyi, akagura abakirisitu, akoresheje ifaranga ziwe zari zimutungiye umuryango w'abana n'umudamu n'umuryango akomokamo. Hariya muri iriya kanisa afunguye ritumye akoresha amafaranga ye, yashatse bimuruhisha. Nashakaga kubaza niki kiba kiri muri iriya kanisa kiruta amafaranga yiwe? Hari ayandi mafaranga menshi azosanga muri iriya kanisa yafunguye cyaburase? Hari icyubahiro azokura muriya gitumye arutishije amafaranga yiwe akoresheje, bikaba byotuma agenda kugura abantu? Kubera ko abantu kugugwaho nzamzumva hano ko ari abantu bazafungura amakanisa, nzamzumva jewe
ko ari abantu bafungura amakanisa akagenda akazagenda mu rugo rwa mwene wabo nafunguye ikanisa ngwino uje tuze gufatikanya mu ikanisa kandi icyo mpamya cyo naje ntekereza ko Imana yaguhamagaye n'ubundi yo guhamagarira n'abaza muri wa murimo kubera ko Imana bayaguhamagaye ngo ufungure ikanisa uzoba umuyobozi kandi hari abantu uzayobora ba bantu rero sintekereza ko Imana ariyo iba yabwiye wa muntu ngo ugure abantu ariko hagati aho twe tubifitemo amakonfisiyo eida shobora kuba ari Imana yo kubwira ngo nzaguha n'ifaranga ngo uje kugura abantu cyabura yego niza uba wakoresheje muriya mu ikanisa hari amafaranga uzokuramo azotsimbura igihe wakoresheje cyabura ni ikindi kintu kibamwe twe tutazi uwo kitubwira twebwe nimba hari amakuru turusha kuri ico kintu twe ntitubizi ya murakoze cyane hari ibintu abantu bakora rimwe na rimwe iki ngiki bakora cyo gufungura n'amafaranga dukurikije iri jambo twagendeye ry'umuhamagaro deja bari ku ruhande ntabwo ari umuhamagaro nyakuri umuhamagaro nyakuri ujya gushaka abapagani hanze ntabwo ujya kurekrita mu ikanisa ni ukuvuga ngo mu gihe deja watangiye gushora amafaranga ikintu kibabaza ni uko ushobora gushora amafaranga urekrita abantu ariko udashobora kuyatanga ufasha abatishoboye bari muri rya kanisa ryawe icyo kintu sinzi niba cyumvikanye ufite amafaranga ariko amafaranga ntuyakoresheje kugira ngo ufashe abantu bari mu itorero badashoboye ariko ukayafasha uja kurekrita abantu hanze donc abantu benshi bagize amakanisa bayagize business nyuma umuntu akaza akavuga ngo twebwe ngo twatangiye umurimo w'Imana ariko wajya kureba ibyihishe inyuma ukabaza ese ikanisa bimeze gute ugasanga wenda ikanisa pastor uri hano ni Zebedi bishop uri hejuru ni mwene wacu ni mukuru wanje cyangwa se ni data wacu cyangwa n'undi muntu w'inshuti yanjye ufite ifaranga ariko udakijijwe kuko turabafite turabazi benshi bahari bafite amafaranga ariko badakijijwe bakaba sponsor ya mafaranga ugenda ushora wowe wumva gusa ko ushaka kwibonera icubahiro hari n'abantu akubwira ati njyewe yari umuntu wigeze kumbwira ubanza arambwira ati reka nguha amafaranga reka nshaka uburyo nzaza aho ngaho dupange nzaza nkora amahugurwa y'abapasitori wowe ari wowe bicyamo nabaya singiye kuzakubitirwa mu kambi sinohugura abapasitori bo mu kambi twubitse hari ukuntu agenda bafata amafaranga budget ya sale imodoka ibiki n'amaresitora urumva ibyo byose buri kantu bugenda ugavura iriya nawe hari aho yandikisha ni ukuvuga ngo ibintu byagizwe ubucuruzi natwe bakatudandaza ntitubimenye ariko mu kuri kuriho ntabwo bari abantu bawaguze ari amafaranga batanga abenshi saa yabo cyo ubona amafaranga yo kugura abakristo 200 ubu ufite abandi bantu abangaba bagaruka bakitwa na abasponsa ni naco gituma bigera iriya uzakurikira amakanisa yose afite abasponsa ntajya ati bajya bakusana iyo mufite amakanisa ukavuga ngo urifite sponsor mwitegure ko rizasenga kuko wa musponsa ntari sengera arari ifaranga akenshi nayo mafaranga ntabwo bari amafaranga atanzwe mu buryo bwiza ni nayo mpamvu usanga abantu bicara ukabona umuntu ko baragenda muzamura mu matitire amwe adasobanutse uyu munsi kurikije uko njyewe nzi kanisa nakuriye mu ikanisa kiwo mfata uyu munsi ngusengere ku pastor ndagukunda kuko nzi kanisa icyari cyo nuvuga mu ikanisa habamo ibintu bibiri abantu benshi batarabasha gutahura mu ikanisa haba iyo winjiyemo neza haba nk'umugisha ukagukurikirana no kubana bawe no kubuzukuru n'abuzukuruza bawe uwo mugisha urahari ariko mu ikanisa iyo winjiyemo nabi harimo umuvumo nawe ugukurikirana ikizazi ku kindi ni ukuvuga ngo ikintu cyose iyo kitari cyiza kiba ari kibi n'abano bantu ubona kenshi bagenda bafata urakoze ikanisa yafashe ba sponsor bamufashije hano muri Kenya aradukanga yagize ibyubahiro aragera iriya mu birere abenshi ntibatinya no kubivuga hano ngo babashaka ngo bicare imbere babaha amazi
nitugenda mu bukwe cyangwa mu kindi kirori abantu bicaye buzuye twebwe tuzasigara hanze ariko iyo bazavuga ati hano hari pasiteri bamujyane uzakurikira ibiganiro komantere z'abantu bagenda bavuga ngo hari abanga kwimuka ngo manze mumbwire uwo mupasiteri ngo yasengewe nuko bamuza akabati bana batipe baradukina imitwe arambuza kwicara gute nakenda kwicara imbere azaze ka hari abandi agera ku muryango baje kumutsaza ati timunjane hano munjanire amapasitori kibaza icyo cyubahiro uyu munsi wenda nitanzeho urugero ngewe ndi umugabo w'umunyamurenge utuye muri Kenya uri umudiyakoni mu ikanisa nzahagera wange kunyisa umuntu ko ntari pasiteri nzicara mu cyubahiro cy'umugabo w'umunyamurenge utuye hano cyangwa umugabo w'umunyamurenge gusa hari abicaza ni abadiyakoni ni bagenzi banje ni abanyamurenge baranze uretse naho nubwo noje n'umwanya bonyicaza kubera ko babona ko kwiriye kwicara ariko nti tukarwanira ibyubahiro kubera yuko dushaka kujya kwicara imbere ngo abandi bashaka kunywa amazi hari n'abayatumiza n'igihe batayabonye bakayaza hari n'abayahabwa ntibayanywe bakayataha gusa ngo arashaka bya fieri by'amazi bivuze ko twagiyande horo ya Bibiliya kitubwiriza abapagani ahubwo dukurura ba bene wacu bose tukabirundaho ari nabyo bigenda bikatuzanira ingaruka kubera yuko nazanye bene wacu nawe kubera ko dukorana tabo tuyu mutipe yazanye mubyara werekana neza hano hari umwana wo kwa data wacu uzi gucuranga hano hari undi muntu dufitanye isano mwamara kurundanya abantu mufitanye amasano bakaba benshi kimwe mukirwaniye gukorera Imana mwamurwanira ibyubahiro ngira abantu nayo mpamvu usanga mu matorero menshi bagenda bavuga ngo pasiteri ngo agira ngo ibyitso ngo ntiwokora iki ngiki ngo mutavukana na pasiteri cyangwa utari umuntu we wandani ibyo byose nuko haje ngo marangamutima itorero umuntu akora umurimo ashoboye nta gukora umurimo kubera ko ufite isano no kwa runaka iyo hatangiye kuzanywe ya masano kubera yuko mvukana na pasiteri urinjira ugere no mu manama ugere n'imbere na hehe no kora umurimo kubera yuko ukwiriye kubera yuko ushoboye jya mu itorero kubera yuko ari kubyumva ariko ureke kujyamo kubera ko baguha ifaranga ibyo nibyo bibazo dufite urakoze ku busobanuro ari cyo uvuze rero shaka naje kubaza akantu ushatse kutubwira ko aya makanisa ari mu gusenyuka turi muri no muhanda tuza tubibona sa makuru twabwiwe amwe turayabwiwe ariko kandi tukanabona ibyo baba batubwira biraba buri munsi tukabibona ni ukuvuga ko bafungura amakanisa ari ibyubahiro baba bashaka kandi hari aho bavuga ngo abashaka icyubahiro no kudapfa babishakire mu gukora neza badacogora ushaka icyubahiro ukore neza icyubahiro kizizana ni kako bashakaga kuvuga nukora neza abantu bazokubaha utarinze ubibingingira none aya makanisa acikagurikamo uvuze yuko hari abantu bamwe baba bafite abasaponsa akaba ari umupasiteri hano ariko kandi atari utegeka umusaponsa yaragiye amuzanira umuntu usa nk'umumaneko nk'uko wabivuze wa muntu rero aba mu ikanisa ari umuntu mutoya utari pasiteri ariko kandi mu yandi magambo ari nkawe pasiteri pasiteri we ari aho nk'izina ariko kandi hariho undi muntu ushobora kubaza amutegeka ariko bitagaragara uraduhamiriza ko urashobora kuduhamiriza ko aya makanisa yose akikagurikamo abapasiteri bayo atari umuhamagaro wabo bwite ahubwo bashobora kuba barahamagawe n'abasaponsa mu by'ukuri urebye uburyo bakora wenda tuvuge ku makanisa tuzi hano n'ibisobanuro bitanga nta handi mu makanisa twabayemo kuva iwacu kugeza hano nta handi ndabona revera ava mu ikanisa ngo yagize umuhamagaro wo gutangira ikanisa cyo nta handi biraba usibye muri Kenya nta handi ndabona umupasiteri wa revera w'ikanisa ngo avuge ngo ufite umuhamagaro wo gutangiza umurimo w'Imana uyu wakoraga n'uwandi bivuze ko harimo akantu nta handi wari wabonaho abapasitori babiri cyangwa batatu batunganira mu ikanisa bakabwirana amagambo muri Kenya nabyo ni ukuvuga ngo ibintu byinshi dukora nuko tuba twagiye mu bintu bitari ibyacu umuntu yagiye hariya
uyafite umuhamagaro undi ntawe ufite. Nukuvuga ngo wa muntu kudominye hejuru, wenda natanga urugero bamwe badashobora kumva ariko abandi babyumva. Nukuvuga ngo abapasiteri bamwe bameze ni nk'umukobwa yashatswe ku mugabo w'umusaza wapfushije umugore akamushaka bwa kabiri. Niko bamwe bameze. Ni ukuvuga ngo hari abantu usanga bafite ukuntu bateye udashobora kumva, ukibaza ese aba bantu barakorera Imana cyangwa barakorera abantu. Ese umupasiteri mushobora guhura gutya mu muhanda ntakuramutse ariko akitwa pasiteri, kubera yuko ngo uyu nguyu yari umucuranzi wacu, ngo yarahavuye ngo yagiye kwa runaka. Amafaranga bahembwa umushahara ahenshi urangana, ariko kugira ngo kwa Rwigema batazadusuzugura twaguze senti, tugomba gushaka uriya mucuranzi wacu. Fata wa mucuranzi mu kujyana, ntabwo ari Imana mukorera. Musenye hariya kugira ngo muje kubaka iwanyu, si Imana mukorera. Imihamagaro myinshi dufite hano ituma bigenda bisenyuka nuko abantu bafite, hari umuhamagaro w'Imana ari wo uyu wa Aburahamu, hari umuhamagaro w'abantu, iyo nayo niyo mihamagaro idusenya. Umuhamagaro famiye ikicara bakabati ibyo byose murabona hano muri no kanisa ni twebwe, kandi nawe kubwiriza urabishoboye, kuyobora urabishoboye, kwanza tuba tubona unayobora neza kurusha runaka, tugomba kureklama natwe tukabona umupasiteri. Icyo kibaho si hano gitangiye, niyo iriya ruguru byabagaho. Hari n'undi muhamagaro wa revolte w'abantu bareba akumva agize ishaka, abateba abantu bari ikibi kandi ibi bintu wenda nanjye nabikora. Uwo ni wo muhamagaro, ni nawo Dawudi yagize. Hareba abantu guriya ataraza kuba tukagutya kenyeji abasuzugura bimeze gutya, ntabwo twabyihangana. Undi muntu akaza akavuga ati nubwo nari nicaye ntuje numva ko ibintu biri kubusawa, ariko ntabwo bakomeza gusuzugura umurimo w'Imana nde uwagahaguruka gakora. Abo barakora kandi bagakora neza, ariko dufite na wa muhamagaro wahamagawe n'abantu. Ni nayo mpamvu bano bantu benshi ureba barakorera abantu. Aba benshi barakorera abantu, ndibakorera Imana, barakorera babasheguje babahamagaye. Umuntu aricara inama igaterana bagatora umuntu bakamusengera, okay, mu magambo avugwa bavuga ko yahamagawe, nawe aratubwira ngo narahamagawe, ariko mu buryo bugaragara n'imirimo akora, akorera ba bantu bamusengeye, ni nabo bamuhamagaye, kuko si Imana yamuhamagaye. Kuko abantu akenshi usanga batinya kuvuga ngo sengura muvuga ngo uriya muntu ngo usi Imana yamuhamagaye. Yes, urabireba mu byo akora. Niba Imana yaraguhamagaye ugomba guca bugufi ukabigaragaza, ukavuga uti koko umukozi w'Imana uce bugufi. Nagiye ndeba nko mu makanisa, nje nabaye restoration ni kanisa rikomeye hari hakurya, ariko nabonaga represent yicaraga aho wenda nko mu cyumweru hagati, hari igihe yazaga yicara ku muryango hiriya ku muryango. Nabaye muri EP i Butare, pasiteri twabanaga regionale waho twicaranaga ku muryango uriya, nari umudiakoni yicara ku muryango, nije watangiraga agakurikira ku muryango. Umunsi atayoboye cyangwa atagurije twabaga turi ku muryango, bene ukungu ku mudiakoni gukora akazi wicaza abantu biraute regionale, twabaga twicara ku muryango. Nandi matorero menshi Kimisagara twabanaga na mudigi ministre yazaga mu ikanisa iriya ku muryango atari muri gahunda zisanzwe, keretse nko kucumweru bene ibi bikabyo nyine byo baporo bazashaka ngo abantu bajya babatware iri imbere bose. Ariko wasangaga je ministre akaza n'imodoka no mu escort, umusirikare yabaga ari ku muryango, ariko akaza kicarira aho ngaho tugasenga nimugoroba tukarangiza akataha. Ariko usanga abantu b'iki gihe ikikwereka yuko cyambere kikwereka ko umuhamagaro wabo urimo akantu, nubwo yazi intebe zuzuye, hari intebe iri hano, ahubwo barayiterura bakaja kubyigana n'abandi. Umukozi w'Imana cya bugufi bushoboka, gaca bugufi, umukuru ukamusuhuza, umwana ukamusuhuza mu cyubahiro cye. Ariko usanga twebwe abantu dufite bagiriya mu kirere, ntiwapfa kumuvugisha. Abantu murakorera Imana, ibi ngibi bizamera nk'amagrade yo mu isoko. Usanga abantu baragiye mu birere bose, ariko n'abasirikare nabo ubona baca bugufi. Abasirikare hari ahantu agera ukabona yigize umuntu uri simple udafite ibikabyo, nubwo yaba afite escort, akagera ahantu akicara agasangira n'abaturage. Ariko abapasiteri dufite uyu munsi, aho waje hose usanga ashaka abantu bose n'abatamuzi bamenye ko ari pasiteri. Uko si umupasiteri kwitwara. Umupasiteri ni umuntu inshuti y'abaturage, wicara n'abaturage agasabana nabo, akavugana nabo, adafite ibintu by'ibikabyo n'ibintu byo byiterabwoba ririya.
ca bugufi wegerane n'abantu bose, ariko usanga umuntu aririya abakristo batamugeraho. Cyo kintu ntabwo bisobanutse. Tugera ku musozo w'ikiganiro cyacu cy'uyu munsi, nashakaga ngo kubaza wewe uri umudiyakoni mu rusengero rwa Deliverance Church, kandi mu makanisa yacu ya hano ta Deliverance Church bamwo, tuzi ko twese ko i Deliverance Church ari ikanisa ry'abanyagihugu aha tuye abanyakenya. Ibi bintu biba hano mu makanisa yacu byo gucikagurikamo, twaje gusanga uraza no gutanga inama dusoza ko hariho bamwe bashobora kuba bafungura amakanisa kubera ibyubahiro, bashaka nenda kwicara imbere mu ikanisa, kandi kubwanje mba numva ko kwicara imbere no kwicara inyuma fa kuba ari mu ikanisa, ahabe ni inyuma y'ikanisa hanze nyuma y'umwango bakinze. Ikindi araba bashaka kumwe ngo amazi, kandi amazi ni muhira arahari, dufite amarobine mu mago yacu no ku mihanda amazi arahindutse muri Kenya. Ini wacu abatari hano nk'abari mu bindi bihugu, twebwe mu bintu bihendutse muri Kenya n'amazi arimo, amazi arahendutse. Oye wonatora n'agakopo imuhira ukavoma ku robine ukaza ukayashikana, kandi ntiboroho babimenya. Ino ntacyo batazaba shiraho agashashi, rawo shiraho agashashi muhira ukayajana ukayizira, umaze kuza ugashika hano naho haba ibintu byo gucikagurikamo mu itorero. Abantu baracikagurikamo bagafungura amakanisa, byarabaye warabibonye aho ushikiye muri ikanisa rya Deliverance rikorera mu iki. Abatahazi muzaze murirebe, ni ikanisa ryiza cyane. Deliverance ni ikanisa ryiza cyane, rifite inyubako nziza, rikagira n'abakristo benshi. Ni nabyo benshi bashaka, ni nabyo benshi baharanira. Abantu bashaka inyubako nziza, bashaka abakristo benshi. Ntawe utabyifuza ari umupasiteri. Haranejeje rwose, n'amaso yaguha n'ijisho iyo uharebye harakunezeza. Wewe uhari rero kugira ngo bagere kuri ino ntambwe, nabo baba baraciye muri ibyo bintu. Mu by'ukuri ibintu umbajije, abantu bose ni barasa, ariko dutandukanye mu mico n'imyitwarire. Imyumvire y'iwacu ni ikintu kinini usanga kigenda kiducumbagiza. Dufite imyumvire ikiri hasi cyane paraporo n'abandi. Abandi baradusize bageze kure, kandi aba banyamoko baturusha ubukristo. Umukristo waba ari umukristo wujuje ibyangombwa, ariko twebwe tugira indyarya nyinshi, tukagira n'abantu bafata ubukristo nk'ikintu gitoya, ariko umukristo waba ari umukristo nyawo. Wenda kuri icyo cyo gucikamo kw'amakanisa ntibabigira cyane. Ubukanisa gucikamo bwabo ni bene ubungubu budafate, bene ubungubu mujye mubona bwo mu bibanda, ariko ikanisa rizima ryabo ntajya acikamo. Bagira gahunda bene aya makanisa y'abantu bari seriye. Ndahera kuri iyi ngiri. Iminsi maze kubona abagabo babiri. Harimo umugabo ujya ukunda kuza kubwiriza mu makanisa y'iwacu iriya hantu yitwa Tumaini, umugabo wihasha, umukristo wo hano. Gahunda zose za hano zibaho azazibaho yavuye. Gahunda zose za hano iwe yaricaye, agize umuhamagaro aricara, aritonda, arasenga, ahamagara pasiteri. Aravuga ati mfite umuhamagaro, numva ngomba gutangiza umurimo w'Imana. Urumva bikurimo ndani? Ati neza cyane, genda usenge neza, witonda usenge numara uzazubwira. Aragenda arasenga, bukeye araza, baricarana barabiganiraho. Urumva ni he wumva wakuba cyakugiriye Tumaini sawa. Ugende uzicare, numara gusenga uzazumbwire plan ufite muri wewe n'uburyo ushaka gukora. Araza baricarana, muhamagarira abazehe bikanisa. Abatu umugabo yambwiye ko ashaka gutanga umurimo w'Imana, kandi yambwiye ko ashaka kurira Tumaini, none nimuze tumufashe. Baricara bamukorera budget, bamuheza aba engineer baje gupima ikibanza no kuzamufasha kubaka. Bamukorera fundraising mu ikanisa. Ataraba n'umupasiteri avuga ati uyu mugabo yavuze ko ashaka gutangira ikanisa, kandi atubwira naho ashaka gutangira. None rero mumufashe. Ngasigaye utubwira abantu wumva hano bashobora kujya kugufasha, tubaguhe bagende bagufashe. Nimuzagumana ni sawa, nimutagumana bazagaruke, ariko bagiye kugufasha.
barakorana gahunda barazitegura neza. Ubundi kanisa tujya dushaka kubitandukanya kure n'umuryango, ariko ikanisa niwo muryango. Nanabivuze, umwana wawe yamaze gukura uramushingira. Iyo umaze kumushingira, wenda muri systeme y'iwacu waramushingiraga mukakomeza mukabana, ariko igihe cyarageraga ukavuga ngo uyu mwana reka mutekeshe. Aba niko bajya bakora. Umwana arakura, yamara gukura bakamutekesha, bakamuha n'ibisabwa. Iwacu twarabikoraga, umuntu amaze kubaka bakagutekesha ibintu byose, nabo baravuga ngo baje kumushingira amashiga, baba bamutekesheje. Icyo gihe nta ejo bundi bakoze anniversaire y'imyaka 4 bamaze batangira, urevera hano niho ugiye kubwiriza. Ni ukuvuga ngo ibo baba bafite strategy nziza mu bwumvikane, bisa n'ibingibi twavuze by'umuhamagaro wa Aburahamu yatandukanye na Loti ku mugaragaro n'umutima mwiza. Taco dupfa, abakozi nibo bakosanye, ariko dutandukanye, baratandukana. Amahirwe abonetse yuko Sodoma agiye kurimbuka, Aburahamu niwe wongeye aragaruka aza kurokora Loti. Ariko umbwire abantu ba pasiteri wenda tutavuze mu mazina bari hano muri Kenya, uwo kumva ko ikanisa rya mugenzi we habonetse uburyo polisi igiye kuri seye, batanahazi yoza ko habayoboka, bati yubatse hariya muze mbatware, kubera yuko azi yuko yamutwaye abantu. None ngize Imana bagiye kuri seye, kandi niba risenya hari wenda akavuga ati runaka basenye hariya no uja kumurekera itaka muzana, kubera ko bahasenye. Uwo numwe wa hano. Undi ari hano Santo, iri kanisa ya Santo ryavuye, yaraje baricara baravugana baraganira, bashaka kugenda. Iyi minsi myinshi asengera hano, kandi ari pasiteri wagi myinshi asengera hano. Ni ukuvuga ngo twebwe ntituzi kwiga. Warubaje ngo wenda ngo ico nagaye mu makanisa yacu. Narimbaje ko hari aho wabanjije guteranira mbere y'ukuza hano. Amakanisa ya bene wacu menshi ya hano Kasarani n'ayabaye, ariko bimwe mu byo nabonye aya ntatandukanye kure n'ayandi makanisa wenda tuzi ya bene wacu. Ariko imwe mu mpamvu zatumye nza hano, naje hano muri gahunda zo gushaka kureba no kugira ngo nige menye se aba bantu ibo bateye gute, ese ibo bakora gute. Kuko naje tuganiriye gusa bisanzwe muri gahunda zisanzwe, numva mbayatire ndavuga okay nzasenga ku cyumweru. Fasengeye mbona utuntu tugenda dutandukana n'iby'iwacu, tuganiriye numva umuntu yobana nabo kandi mugasabana bakagira ico bakugezaho. Ni ukuvuga ngo ugomba kubana n'umuntu ufite icyo akurusha. Iyo ubanye n'umuntu ufite icyo akurusha hari icyo umwigaho. Ariko twebwe twifuza kubana twese tungana, nta uruta uwundi, nta ufite icyo akurusha. Uyu munsi kanisa wenda ngewe nshobora kuba ngo ry'abanyamurenge n'igitekerezo natanga, kubera yuko twese turi ku rwego rumwe, abenshi bashobora kutagira agaciro. Ariko iyo mubanye n'umuntu afite ahantu akurusha, afite experience runaka, uvuga uti muri iyi domaine aba bantu baraturusha, ugiye kureba hano ikanisa ibu ukuntu barifata. Ureba ka hano, urebye iyi ni agenda yabo, bagira plan d'action y'umwaka wose. Ni ukuvuga ngo inama zizakorwa, amasengesho azakorwa, buri kintu cyose biri hano. Iyo bishaka kurakagura, iyo utakagura n'uburenganzira bwawe, ariko uricara ukamenya ngo kuno kwezi n'ukwezi kw'amasengesho, kuno kwezi turasengera imiryango. Ikindi nabonye batandukanye n'abanyamurenge mu masengesho yabo bakora yo gusengera imiryango. Number 1 ni revera. Usenga wese ngo afate icyumweru cyo gusenga no kwiyiriza, dusengere revera wacu, tumusengera agira amahoro n'umutekano, twirinde ibintu byo kumustressa, bya bindi usanga abantu bagenda baje kumubwira utuntu tw'amafuti n'ibirego bimwe bidafatika. Ibo baricara bagasengera pastori wabo, bagafata umwanya bakamusengera, tumusengera Imana imuha ubundi bwenge n'irindi hishurirwa ry'uko tuyobora neza. Ahubwo twebwe mu gitondo runaka uzi ko yagize gutya, uzi ko abana baraye amasengesho bimeze gutya na gutya, twebwe aho kuja gutanga inama tuja gutanga ibirego. Ese uriya muntu nje sigaye mbona uriya mwanya ntaho ubereye, uriya muntu mumuhinduye mukamusimbuza uwundi, buriya bintu byakorwa neza. Uyu mucuranzi nta gicuranga neza, sigaye yirata, urabona sigaye acuranga ibintu nibyo tubamo. Ariko bo hano bacuranga umwana w'umunyamurenge, ariko iminsi myinshi ntabahari, kandi n'umucuranzi uri aho ngaho ubu hari buri gihe, serivisi yose yosaba mu ikanisa barayimukora. Wenda mpite mbihuza na gahunda mbafite hano y'ubukwe bw'undi mwana w'iwacu.
ibo iyo uri umuntu wa barakubaha batitaye ko uri umunyamurenge batitaye ko utari mwene wawe aravuga ngo ibyo ari byo byose icyakuzanye hano kugira ngo ubane nawe n'Imana yakuzanye ariko twebwe hagize umunyamoko nk'udusanga kitumuha agaciro gusa ngo umunyamoko yaje hano ngo zayoberwa bene wawe baba uko niko duteye ariko ibo barakubaha iyo usabye serivisi bayigukorera nahagarariye ubukwe bw'umuhungu w'umurundi hano wari wabonaho abantu bakora ibintu ukarira atari we babikoreye ibisabwa byose kugeza no ku byo guteka byo mu bukwe baravuze ati wewe pasiteri yampamagaye ndi Santon aravuga ati hano hari umuntu ufite ubukwe w'umurundi ndashaka ko tuvugana ndaza turavugana nawe ku buryo bapanga ibintu nk'uko napanga ubukwe bw'umwana w'umunyamurenge cyangwa umwana w'umwega wenda w'umunyamurenge biba bigiye kure ibo baricara bakumva yuko umukristo ari umuntu w'agaciro ariko twebwe umukristo ntitumuha agaciro umuntu baha agaciro bukeya ni wa muntu bazi ngo afite akantu ashobora gukora mu ikanisa bakamwubahirira iyo utari umucuranzi ntube n'umuririmbyi ntube uba uri umuntu usanzwe umucuranzi nawe bamuhendahenda kubera ko bazi ko bacika akaja ahandi ariko mu by'ukuri dutandukanye n'abukuri imico yabo n'imico y'iwacu ntihuye Zebedari hano usenga uhasengana n'umugore wawe n'abana nabo murasengana dusoza nagira ngo utange inama kuri bene wacu bo muri aya makanisa yacu y'abanyamurenge aribwo bwoko twebwe ije nawe tubarizwamo ni iyihe nama wabaha kugira ngo bubake amakanisa bubakire ku ijambo ry'Imana bakora ibyo ijambo ry'Imana risaba hari aho nzi muri Bibiliya muri Yakobo 1:27 hazavuga ngo itorero ryiza ni iryita ku mfubyi n'abapfakazi mu mibabaro ya aho nawe urahazi aho hantu narahasoma sinahumvise sinahabwiwe narahasoma ni iyihe nama woha abanyamurenge bene wanyu kugira ngo babe mu makanisa amakanisa barimo bayakomereremo n'amakanisa ubwayo akomere ubwabo bayakomereremo n'amakanisa ubwayo akomere abantu bareke kuguma gucamwo amakanisa kubera ko sinumva ko umuhamagara Imana yocisha umuhamagaro w'Imana mu mangumi abantu ngo bagwanye mu mangumi havemo umuhamagaro sindabyemera jewe ko bibaho sinzi ko ari ubumenyi buke bwanje ariko kandi hari icyo ntemera sindemera ko abantu bogwana abantu botukana mu mangumi w'Imana icishemo umuhamagaro kugeza ubu jewe sindasingira ico kintu ariko kandi urashobora kuba ufite ubumenyi kundenza ni iyihe nama dusoza ni iyihe nama wotanga kugira ngo tube mu makanisa tuyakomereremo nayo ubwayakomere murakoze cyane mu by'ukuri ibintu tujya dukora bitandukanye n'ibyo abandi bantu bakora ariko ejo bundi hari ahantu nari ndimo gusenga nza gusenga rino sengesho rya data wa twese uri mu ijuru hari ahantu nageze numva ndatsinzwe n'urubanza kuko aravuga ngo ntudutererane cyangwa se ntuduhane mu bitwosha none ni wowe ntudutererane mu bibazo cyangwa se mu byago ahandi havuga ngo ubwami bwawe buze utwo tuntu tubiri nadutinze nza kwibaza ko tuvuga ngo ubwami bwawe buze dusenga ubwo bwami dusaba turabuzi cyangwa turabwumva kuko hari ukuntu dusenga amasengesho bikaba nka resitation ya yindi y'abana twakoraga resitation ukamukora resitation ipaje nka zibiri utayizi umutwe ariko ukamuyivuga yose amasengesho tuyasenga tutayumva ariko niba wicaye ukavuga ngo data wa twese uri mu ijuru ubwami bwawe buze hano ku isi kimwe no mu ijuru ubwami rero bivugwa si buno bwami bw'abacifu n'abashefu bandi bariya biwacu ni ubwami bw'Imana ariko twebwe ikibazo twagize
aho kwimika ubwami bw'Imana twimika ubwacu. Umuntu yabaye pasiteri agahita azamuka akagiriya akaba bishopu akagera esikoti, ibitabo nta kibikoraho, no kuja kubwiriza ibitabo bakabimutwarira bakabigeza iriya, yabaye umwami. Ariko wareba imbuto n'umusaruro uvamo ukawuga. Ugiye kureba abantu benshi naho bigarukira, ugiye kumushaka mu muryango ntibamubona, ni pasiteri. Kandi pasiteri icyo agomba gukora, agomba kubahisha umuryango, akubahisha n'itorero. Ikindi kuvuga ngo ntuduhane mu bitwoshe, ntudutererane mu bibazo, ariko dukora ibintu kibazo. Ukavuga se abantu ibintu bakora barabitekereza. Niyo mpamvu usanga mu matorero menshi usanga harimo ibibazo, ukabura abantu niba basenga ibyo bumva. Twafashe ibintu tubigira turabiboroka gusa tukabivuga gutya, ariko ntitubiha agaciro kabyo. Ariko rero nimureke tugerageze kumva ibintu, tubyumva uko bimeze, tubikora uko byakabaye. Niba umuhamagara ugiye ukaja muri Bibiliya, hari abantu benshi bagiye bagira ingaruka z'uko bitwaye. Baheri bagiye bagira ibibazo kubera bagiye barebera abana babo bakora amakosa bagaseka bakumva ko ari bisanzwe, ariko ingaruka zababaye. Ariko hari abandi bantu bagiye bubahiriza iby'Imana yababwiye, kuko Imana iratubwira ni mumpindukirira mukangarukira nanjye zabagarukira. Ariko twe dufata ibintu twabigize ibyacu, tubigira uko twishakiye, turabimenyera. Nta utari umupasiteri, nta utari umukristo, abantu bose twabagize nkaho twese turi kimwe. Ariko mu buryo bwiza kandi bw'abakristo, nuko abashobora kubasha kumva bagomba kubwira abandi, bakabereka inzira. Bibiliya iravuga mu migani ngo menyereza umwana inzira agomba kunyuramo, ngo azarinda asaza atarayivamo. Tureke kwereka abana ibintu byo kubyina gusa, ariko twicare. Reba ikintu kigaragaza yuko ibintu dukora uyu munsi bitandukanye kure n'amakanisa. Iwacu twajaga mu makutano, tugatwara kaseti nka 3 cyangwa 4 mukaja gufata inyigisho. Ariko uzareba mu telefone y'abantu benshi no mu rugo na hehe dufata ubuce bw'indirimbo. N'indirimbo ziririmbo ubunyine ntabwo ubunyine ntabwo indirimbo ifite verse zibiri. Na agace karesha gutya kagakorasi muririmba naho nta jambo ririmo, nta bindi birimo bitwigisha. Ariko twajyaga ku makutano mugafata inyigisho, noneho tutanafite n'amashanyarazi, ku mabuye kagura amabuye, ugasanga umuntu yaguze nk'amabuye 6, amabuye 8, kabongiye ku mukutano natwaye kaseti nzafata inyigisho. Mukicara mukaza mucuranga radio, abantu bakaza inzu zikuzura baje gukurikira. Bagera nibuka muri 1994 igihe cya waki nawe ya mukutano wabaga w'abakomite barimo ba mako. Abantu bigeze kuzi wanje dukurikira inyigisho, dukurikira Mudagiri na Mukwiza wa Laurent, uyu mukwe wakajabika. Cyo gihe barigishije abantu bari wanje barambwira ngo ariko ngo yabaru twemereye ngo dutanga amaturo ngo tugura andi mabuye ngo izi nyigisho twongere tuzisubiremo. Kubera iki? Kubera ko bumva amagambo avugitse mazima yo muri Bibiliya y'ijambo ry'Imana. Uyu munsi usanga abantu baregisha mu ikanisa akaguha urugero ngo twagiye ngo mu cyaro ngo akaguha urugero nawe ureba kumva ruteye n'isoni, kubera yuko nta rugero afite ruzima rwo muri Bibiliya. Ubu ngubu baragenda agafata ubuce bw'indirimbo bafite nk'ibisirima ngo shiramo igisirimba kibagicuranga, n'ibisirima bicurangitse nibyo bajamo. Uwo nguwo ntiyokura ngo agire maturite. Fata abana mu bigisha ijambo ry'Imana. Tuje mu ikanisa abapasiteri batwigishe Bibiliya, bareke kutwigisha amakuru ya yaha y'ibintu byabaye hehe na hehe. Batwigishe batubwire ngo Bibiliya ivuga gutya. Yesu aza gutsinda Satani, yaramubwira ngo biranditse. Ntabwo yigeze amutsindishiriza ibindi, kuko Satani yabaye umuririmbyi wa mbere, kandi igihe ntiyaririmbiye muri zino korali zacu. Satani yabaye umuririmbyi uyoboye louange na adoration mu ijuru. Bivuze ko Satani niho mukangisha indirimbo arazizi, yarazi mizike zose, melodi zose uko zakabaye. Satani niwe wa mbere waziririmbye. Umujanye mu ndirimbo waba umushize ahashaka. Ariko Yesu kubera yuko yaramuzi, abati umunyagwa ni mushira mu ndirimbo simushobora. Avuga ngo manuka hasa, ati no biranditse. Yasubiza ngirira kamwe biranditse. Kubera ko Satani nayo itari yarametirije ibyanditswe irasiba. Rero twebwe abantu twabashoye mu ndirimbo, kandi indirimbo hari benshi baje mu ndirimbo nyine bikarangirira. Abenshi barazumva zirimo inyigisho,
ariko mureke dufate abana dufate n'abantu abangaba tubwiriza bagakizwa nubwo wenda uwo mutwara ari bakeya bawufite wo kubwiriza abapagani kuko usanga abantu benshi bafokasinga mu bakristo bari mu yandi matorero aribo bashaka tuzana abo hanze aribo tubwiriza kuko Imana yaduhaye amahirwe yo kuza muri kino gihugu byibura no makanisa ntituyubake ngo azasigara ari ibibanda byo gucuruzamo imboga twubaka amakanisa nituva hano wenda tuvuge ngo iri kanisa risigayemo abanyagihugu 30 bazarikomeza ariko tuvuga ngo twubatse ikanisa ririmo abakristo 200 bose n'abanyamurenge nitugenda nyiri kibanza azahagira ikibanda cyo gucuruza imboga kuko nta wundi uzahasengera nihagira izindi mpamvu icyo kibanda bazagisenya wenda hashobora gusigaraho 2 cyangwa 3 kibazakomeza rya kanisa bazarivamo izaba sale yindi yo gukorera mu bindi rero twigisha abantu tubatoza ijambo ry'Imana umuntu yicare nubwo waba uri wenyine kucyara vuga utariko hari ahantu nasomye havuga guki byumve n'abandi nibakubaza guti ariko nasomye ijambo rivuga guki tureke kuja ku buce bw'uburirimbo ngo hari ikindi gisirimba gisha cyaje oya mucurange ariko munamenye yuko nyuma yo gucuranga mwicare mufata indirimbo igitero kizima mukiririmbe mumenye ngo igitero cya mbere kivuga gucya cya kabiri kivuga gucya ariko no muri Bibiliya hari aho nasomye havuze gucya kuko ntitwanga indirimbo kuko no Bibiliya irabyemera ariko turirimbe kandi dusenge kandi twumve tumenye ijambo ry'Imana tureke kubinjisha urakoze umutumirwa wacu turasoje turagushimiye ko watwitabye ukaza tukaganira tunagusaba ko nitwongera kugukenera uzatwitabe igihe cyose tuzagukenera uzatwitabe usoje tubwira ngo abantu babwirize bagira umuhamagara urenze ubwoko bwacu be kuguma gusa guhamagara abanyamurenge kubera ko hari igihe kizagera abanyamurenge batazoba bakini muri iki gihugu kandi nta muntu wese wo kwishimira ko ahantu yatangiriye umuhamagaro wiwe hozosigara haba ikibanda cyabura ngo hubakwa akabari kugira rero ngo twirinde ibyo byose nuko umuhamagaro wacu urenga ubwoko bwacu ugahamagara n'amahanga kugira ngo mu gihe twebwe ubwoko bwacu tutazoba tukiraha hazosigare barya abandi twakoranaga umurimo w'Imana bataramu mu bwoko bwacu bo bashobora kuzaguma hano igihe cyose kubera ko twebwe turi hano abenshi turaba igihe duhushuka ariko kandi hari abandi bazotura hano bavandimwe kuri kamera za Gusenga Online TV turabashimiye abakoze subscribe mukore share na comment abatarakora kimwe cyose muri ibyo mukore subscribe kugira ngo ibiganiro byacu byose muzamubibona turagushimiye dushimira na cameraman watwabanye muri iki kiganiro mugira amahoro y'Imana Imana ikomeze ibarinde Imana ikomeze ibane namwe kandi n'abadukurikira turabatahije mwese aho muri ngo Imana ikomeze ibagirire neza none ni kugeza iteka ryose murabeho murakoze cyane